umuntu umaze kwandikisha ishoramari kandi ari mu bijyanye n'ubukerarugendo hari ibindi bintu asabwa kuzuza bigera kuri 22 muri rusange, ariko hakaba n'umwihariko bigendanye n'icyiciro cy'ishoramari. Reka tugaruke kwitohoza ku cyatumye Chateau Marara y'i Karongi yisanga idafite uruhushya bikayiviramo gufungwa. Iyi ni PBO Entertainment TV, njye mwumva nitwa Paul Biri, mbahaye ikaze. Tariki 21 Nyakanga 2025 urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB mu Rwanda rwatangaje ko ibikorwa bya hoteli Chateau Marara bihagaritswe ku iperereza ryerekanye ko yakoraga itarabiherewe uruhushya. Ni icyemezo cyatumye benshi bagwa mu kantu bibaza uko hoteli yari imaze imyaka ikora nta ruhushya igira. Icyo gihe RDB yatangaje ko gukomeza ibikorwa kw'iyi hoteli nyuma y'itariki 22 Nyakanga 2025 bizafatwa nko kwica amategeko igihugu kigenderaho nkana, ndetse bikaba byayiviramo ibihano bikomeye. Yakomeje igaragaza ko kongera gufungura bizasuzumwa ari uko iyi hoteli imaze kuzuza neza ibisabwa ngo ihabwe uruhushya rwo gukora mu rwego rw'ubukerarugendo no kubahiriza byuzuye ibisabwa n'amategeko byose. Icyatunguye abantu benshi ni ukumva ko iyi hoteli nk'iyo idafite icyangombwa cyo gukoreraho kandi nyamara yari imaze igihe bizwi ko iri gukora ndetse abantu baranatangiye kuyigana. Umuyobozi mukuru ushinzwe ubukerarugendo muri RDB, Irene Murerwa, yavuze ko ibyabaye kuri iyi hoteli ari ibintu bisanzwe bibaho kuko itegeko ryo muri 2014 rigenga ubukerarugendo riteganya ko umuntu ahabwa uruhushya rwo gukora mu rwego rw'ubukerarugendo yaratangiye imirimo y'ishoramari ariko akagira ibyo ategekwa kuzuza bijyanye n'ubwoko bw'ishoramari ari gukora. Yakomeje agaragaza ko kuba hoteli yari yaratangiye imirimo bidasobanuye ko ifite uruhushya rwo gukora mu rwego rw'ubukerarugendo. Mu magambo ati muri iki kibazo cyabo ntabwo bigoye, burya kwandikisha ishoramari ntabwo bigoye, umuntu ashobora kuryandikisha igihe cyose. Ushobora kwicara kuri mudasobwa yawe ugahita ubona icyemezo mu masaha atarenze 6. Ariko se icyiciro urimo cy'ishoramari ni ikihe? Uri hoteli, uri resitora, uri akabyiniro, uri apartment? Aho niho uhererwa uruhushya rujyanye n'icyiciro cyawe. Rero bo barakoraga batarigeze basaba urwo ruhushya. Yakomeje agaragaza ko byari bizwi ko batangiye gukora ibikorwa by'ishoramari ariko bari batarahabwa uruhushya rwo gukorana n'urwego rw'ubukerarugendo mu Rwanda cyangwa se no gukora mu rwego rw'ubukerarugendo kuko hari ibisabwa bari batarubahiriza. Mu magambo ati umuntu wese arakubona ufunguye amarembo akavuga ngo mwarakoraga, ni gute RDB yabitabizi? Twari tubazi nk'uko tuza abantu benshi hano bakora ishoramari. Ntabwo iyo umaze gufungura duhita tuza ngo tugufungire. Ndabanza nkaza nkagusura tukavugana tukumvikana tukanaguha iminsi bitewe n'ibiganiro twagiranye. Hari ubwo usanga ibi bisabwa bamwe bakubwira ko mu masaha make baba babyujuje, abandi bakakubwira ko ari ubwa mbere babibonye. Yakomeje agaragaza ko nyuma yo gutangira gukora bagenzura ibisabwa mu rwego rw'ubukerarugendo binashingiye ku ishoramari ryawe kugira ngo baguhe uruhushya rwo gukora mu buryo bwemewe. Yakomeje avuga ko iyo nyir'umushinga abwiye RDB imbogamizi ari guhura nazo, ati turi abantu twese, wibuke ko turi guteza imbere no kugena amabwiriza, ariko ikiza imbere kurusha ibindi ni uguteza imbere. Tuguha uburyo bwo gukomeza gukora, dukorana n'uturere, polisi n'abashinzwe isuku. Iyo tuje kugusura tukaguha igihe runaka, iyo minsi ukayirenza tukakureka kuko tubwiye impamvu zawe tukumva zirumvikana turakureka. Hari abo usanga babikora inshuro zingahe. Nicyo kibazo cyabayeho. Murerwa yasobanuye ko Chateau Marara y'i Karongi bayisuye inshuro nyinshi bakayereka ibyo igomba kuzuza bijyanye n'urwego yifuzaga gukoraho, nubwo buri uko bagiye kuyigenzura basangaga itabyujuje kandi kerekana imbogamizi. Ati twarabasuye tuganira nabo ariko bigera ahantu ukabona ko basa n'abatibuka ko ibyo bintu bisabwa kandi kari itegeko. Abantu rero bari bajije bati ko tuzi Chateau Marara ni ahantu heza cyane,
abantu barabizi n'akarere karabizi. Ni gute RDB batabizi? Icyo batari bafite ni uruhushya rwo gukora mu rwego rw'ubukerarugendo, ariko bari bafite uburenganzira bwo gukora ishoramari. Kugeza ubu umuntu umaze kwandikisha ishoramari kandi ari mu bijyanye n'ubukerarugendo, hari ibintu asabwa kuzuza bigera kuri 22 muri rusange, ariko hakaba n'umwihariko bigendanye n'icyiciro cy'ishoramari. Mu bisabwa harimo kuba warandikishije ishoramari, kuba ufite abakozi bafite ubumenyi runaka bijyanye n'urwego rwawe, kubahiriza ibijyanye n'isuku n'umutekano n'ibindi. Murerwa yavuze ko mu bintu bisabwa n'itegeko, iyo hari ibyo utujuje biba bisobanuye ko iryo tegeko utari kuryubahiriza uko bikwiriye, nubwo yirinze kugaragaza ibyo Chateau Marara itujuje. Ati ubundi muri uru rwego rw'ubukerarugendo ufite ibintu byinshi ugomba kuzuza. Niba mu bintu 20 birenga naguhaye liste yabyo, hanyuma wujuje 5 gusa, n'ubundi itegeko uba uri kuryica. Ikintu cyangombwa nubwo ku ikubitiro Chateau Marara hari ibyo yubahirije, hari n'abandi benshi batabyuzuza, ariko biba bigomba kumenyeshwa ubuyobozi. Iyi rero yo ntiyigeze ibikora. Uwafungiwe nyuma kuzuza ibisabwa, ubundi we bimugendekera bite muri uru rwego rw'ubukerarugendo? Uyu muyobozi ushinzwe ubukerarugendo muri RDB yavuze ko kugira ngo umuntu afungirwe biterwa n'impamvu zitandukanye, zirimo nko gusanga ukoresha abakozi badafite amasezerano kandi bitemewe, kuba abakugana bagize ibibazo by'ubuzima bitewe n'ibyo wabakirije kubera kutuzuza ibisabwa n'ibindi. Uburyo itegeko riteye, RDB yashobora guha umuntu igihe runaka amara akora yasurwa agasangwa atari yuzuza ibisabwa, akagaragaza impamvu atarabyuzuza. Icyakora iyo habonetse ibintu bituma serivisi zawe zikemangwa, harongera hagakorwa isuzuma n'igenzura, ukaba wahagarikwa, ariko nabyo bigomba kubanza kwitabwaho. Ibi rero ni nabyo byabaye kuri Chateau Marara. Murerwa ati hari ubwo uza ugasanga umukozi we arakubwira nabi, ubwo se wahita umufungira? Ahubwo habaho kumusura, tukagenzura, tukihanangiriza ayo mahoteli n'ibyo bikorwa remezo n'abo bashoramari. Icyo gihe tuba tuguhaye n'igihe cyo kwisubiraho, ariko noneho hari umukiriya ushobora kuza agahita arwara kubera ayo mabwiriza utari kuzuza. Icyo gihe ubaye ikibazo duhita tugufungira. Yashimangiye ko nyuma yo gufungirwa ushobora gukosora no kuzuza ibisabwa, ukandika usaba ko bagufungurira. Nyuma y'uko itsinda rishinzwe gukora ubugenzuzi rigizwe na RDB, polisi n'izindi nzego zitandukanye zisuzumye zigasanga ibisabwa byose ubyujuje, wemererwa gukora uhawe rwa ruhushya. Uruhushya rwo gukora mu rwego rw'ubukerarugendo rutangwa na RDB kwishyurwaga 80,000, ariko hari impinduka zishobora kubaho mu minsi iri imbere bijyanye n'itegeko riri kuvugururwa. Itegeko nimero 12 tere akarongo kaberamye 2014 ryo kuwa 19 kwezi kwa 5 2014 rigena imitunganyirize y'ubukerarugendo mu Rwanda mu ngingo zaryo za 5 ya 20 na 29 ziteganya ko buri kigo gikora mu rwego rw'ubukerarugendo kigomba kugira uruhushya rwemewe rwo gukora, zikanaha RDB ububasha bwo guhagarika cyangwa gufunga burundu ibigo bitabyubahiriza. Ibigo bibarwa nk'ibikorwa mu rwego rw'ubukerarugendo muri ubu buryo, ubwo ni ukuvuga amahoteli, resitora, utubyiniro, moteri, lodge na guest house, ibigo bitembereza ba mukerarugendo, utubari n'ibindi. Umuyobozi mukuru wa RDB Jean-Guy Africa yashimangiye ku itariki 21 ukwezi kwa 8 2025 ko ikigo cyatangiye ubugenzuzi bugamije kurebera hamwe abakora muri uru rwego rw'ubukerarugendo batujuje ibisabwa, asaba ko byakuzuzwa mu gihe gito. Jean-Guy Africa yasabye abakora muri uru rwego gushyira imbaraga mu gusaba impushya zo gukora, kuko ari ingenzi haba kuri ibyo bigo ubwabyo no ku bakiriya babigana. Mu magambo ati umurava wanyu ugaragaza intego duhuriyeho kandi dusangiye
yo kubaka urwego rw'ubukerarugendo no kwakira abashyitsi rukomeye, rufite ihangana kandi runogeye buri wese. Ubufatanye hagati y'inzego za leta zitanga amabwiriza n'abayikorera nibyo bidufasha gutanga serivisi nziza kuri buri mushyitsi cyangwa umukiriya wahisemo u Rwanda. Yakomeje agira ati umushyitsi uje kuri hoteli winjiye mu kabyiniro muri Kigali ntabwo aba yinjiye aho gusa nk'inyungu z'uwikorera, ahubwo ni ingenzi kumenya ko ari inyungu z'igihugu. Ibyo azakuraho bizamuha ishusho y'igihugu cyacu, bizamufasha kumenya niba azagaruka kuba ambasaderi wacu mu gihe asubiye iwabo, gushora imari cyangwa ko azakora ibitandukanye n'ibyo. Yakomeje ashimangira ko ubuziranenge no kubazwa inshingano bitari ibya guverinoma y'u Rwanda gusa, ahubwo bireba n'abikorera. Ati rudufasha, yavugaga uruhushya, gutuma buri gikorwa kijyanye no kwakira abatugana gihura neza n'amabwiriza yo gukorera mu Rwanda nk'urwego rw'ubukerarugendo cyangwa kwakira abashyitsi. Ni ingenzi kandi kurinda umutekano w'abakiriya, gutanga ibintu bifite ubuziranenge no kubungabunga isura yacu. Nimvuga izina isura hano mureke ribe izina ry'u Rwanda. Yakomeje agaragaza ko iyo umuntu ari gukora adafite uruhushya aba ashyira abamugana mu kaga. Ati icya mbere ni ugushyira abakugana mu kaga. Niba ufite igikorwa remezo kitujuje ibisabwa mu bijyanye n'isuku, ibikorwa remezo, umutekano, abakozi batahuguwe, buri gushyira abakiriya mu kaga. Icya kabiri ni uko bibangama kuko usanga ibindi bigo bikirengagiza gukurikiza amabwiriza, naho icya gatatu bigenda byica isura y'u Rwanda. Yakomeje agaragaza ko igihugu cyashoboye gushora byinshi mu kumenyekanisha gahunda ya Visit Rwanda, kandi bikwiye kujyana no gutanga serivisi nziza. Asaba ko abakora muri uru rwego bashyira imbaraga mu kugira ibisabwa kandi biri ku rwego rwiza. Ubugenzuzi bukomeje gukorwa bugamije kureba niba ibigo bikora ubukerarugendo byujuje ibisabwa nk'uko RDB ibisaba, kandi iki kigo kizabufatanyamo na polisi y'igihugu, umujyi wa Kigali n'intara, ikigo cy'igihugu cy'ubuziranenge n'uturere. RDB yagaragaje ko ubwo bugenzuzi bwatangiye kuri hoteli z'inyenyeri 5 n'enye ku wa 30 Mata 2025. Muri Kigali hagenzuwe hoteli 47, Musanze na Rubavu hoteli 27, mu gihe Karongi ari 6. Iyo gahunda yakomereje mu ntara y'Iburasirazuba guhera tariki ya 11 kugeza kuri 22 Kanama 2025. Ese Chateau Marara izashyira yuzuza ibisabwa maze ihabwe uruhushya itangire ifungura imiryango yayo yongere ikora ibikorwa nk'uko byari bisanzwe? Ni ugutegereza igihe kizatubwira. Nahansoreje, ndabashimiye kuba mwaneze amatwi. Jye mwumvaga nitwa Paul Bill. Iyi ni PBO Entertainment TV. Naho ubutaha.